nta wundi mugore wari kunshobora. No wife could control me. Nta wundi mugore wari kunshobora. No wife could control me. Kandi nawe nta wundi mugabo wari kugushobora. And no husband could control me. Turashimira Imana. We thank God. Turabakunda. We love you. Teka dukoreye bikomeye byinshi, turishimye, twishimiye ibyadukoreye, kuba tukiriho, kuba nta kibazo dufite, tukaba tuza mu nzu y'Imana tukiri bazima. Nishimwe no gushimira Imana ibikomeye yakoze. Ndabakunda. Warukwiye kugera ku rwego uvuga Imana, abantu bagashaka kumenya Imana uvuga iyo ariyo. Amaboko afashe ibyawe abirekure. Uyu mwaka utari warangira, amaboko afashe ibyawe abirekure. Amaboko afashe perimi yawe ayirekure. Amaboko afashe imodoka yawe ayirekure. Amaboko afashe visa yawe ayirekure. Amaboko afashe pasiporo yawe ayirekure. Haleluya. Yegereje Boniface, Papa Benny yazanye na Mama Benny na Benny. Oh, inshuti nkunda Benny ariko aragakobwa ni keza. Ariko enda yewe gako enda hano sha, ntabwo ndirirwa ndindira ba mama wanyu baraza kumbobera nyume enda hano ngakobena. Ariko gakobwa muragakunda kagakobwa. Ariko mana yambima igiko biteze waje wavuye ku ishuri. Ariko mana ngongwe nubanze uhagarare hano ubwire mama na papa babwire ngo ni njye ubahaye ikaze nubwo nari umushyitsi mukuru hano, ni nanjye ubabwiye ngo nimuze musuhuza abantu ngaho batuhamagarire bazi. Murakoze cyane. Nitwa Hirwa Benny Christella. Nk'uko umushumba bivuze, arambwiye ngo ababyeyi mbatumire baze bivuge. Gahunda zikomeze. Ndabakunda. Nitwa Singira nka Boniface di Papa Benny. Hallelujah. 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 Nitwa Jean d'Arc Mbarushimana. Yo ni Benny, uriya ni umutware wanjye. Dukunda gukorera Imana. Imana iduhana umugisha. Abandi umuririmbyi ndirimba muri Kora Shalom. Nayiririmbyemo ndi munsi ya Benny. Dusigayemo turi babiri batangiye iyo korari. Imana iduhane umugisha. Warakoze kudukundira muvandimwe. Wari uzi ko yari umuvandimwe wanjye wacu ari iwabo. Neza gutya inzu nizo zenda kubisikana ariko turakunda. Amen. Wumve ndore Imana Eduari umuvandi. Hanyuma musubiza agira icyo avuga. Muhagara mwitonde, mwitonde. Uyu munsi ntawibuka. Mwitonde atubwire niwe wabaza. Reka twe kumera nkaho aribo bavuze gusa. Reka shima Imana mukanya tuze kumambuka. Ni ugutanga amaturo tukamwakira tukaza gusoza gusenga. Nshimira Imana ko nabazanye. Ariko Benny, okay, reka tuhakomera. Papa we araza kuduha ubuhamya, aduhe no kwijambo byose abihuze. Ejo bundi yarabicikanye arabitwara. Mwarabibonye. Ndamusaba ntare nama mikoro. Agafuka gakungute. Kuko arukundo yaragiye kubivuga mara ati ndasimbutse. Arongera ati ndasimbutse. Nabwira ndifatiraho nyabune. Ati buretse nzagarukaho nabazanye. Twagize umugisha rero yabazanye. Amen. Afite ubuhamya bwiza.
afite nubw'amateka afite byinshi byo kutubwira ndagukunda nzagukunda nzakomeza ngukunda nanjye nzaterura abana banjye tuzi wawe nzaza mu rugo ariko numvishe nyira Pasika ajyaza kurya ubugari cye sinjye ari cy'ubugari mbivuze kare rwose wape nyine ubwo nabamburaye nabamburaye pe mama Beni nabamburaye pe nyira Pasika mujye mu bugari njyewe singoye nubona amashaza ibindi byose uzashyireho ntukiri guvunika abanyamashaza ibindi biroroshye Imana ikumpera umugisha ndagira ngo nakire mukozi w'Imana singira nkabo Boniface reka protokole bamutuzanire duhagaze twese duhagaze munyemerere tumwakire duhagaze ni ihame rya Bibiliya Imana irahagurukirwa kandi ntabwo muzabona Imana igenda muzayibona muri aba bantu tukwakiriye ibihe byose turagukunda turakwishimira iki kintu wakoze cyo kutuzanira umuryango tugikomeye amashyi ntabwo byari byoroshye guterura umuryango akawuzana umugore n'abana nanjye birangoro iyo njyanye umugore n'umwana ariko mu ndebere yabazanye kuko yabitwemereye turakwishimiye mama Beni turagukunda turabivuze muramukunda mama Beni okay akicara yasabahereza umugisha mu rwego rwo kugira ngo ducunguze uburyo umwete igihe cyacu ntago kiba gihagaze kiba cyihuta mu rugo iwacu tugira amahame tugenderaho kandi tuziranyeho twese iwacu havuga uwatumiwe ni njye watumiwe rero kwa ninjye uri buze kuvuga ariko kubera ko shumba yabivuze mama Beni ni umuririmbyi Beni ni umuvuga butumwa so ubwo rero twagendanye kandi akaba yigomwa avuye ku ishuri ya minota ibiri umushumba yari yavuze nanjye ndayitanganya umuhereza kuyanjye aza baramutse noneho nze kuza gukomeza Haleluya. Ndishimye kuba hano. Nishimiye kuba imbere yanyu mwese. Amazina ni Hirwa Beni Cristala, ndi umunyarwandakazi mu mujyi wa Kigali. Nsengera muri ADEPR Nyarugenge mu ishuri ry'abana ryo ku cyumweru. Ndi umudiyakoni mu ishuri ry'abana ryo ku cyumweru. Nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana iduhane umugisha ndabakunda. Rero muri iyi minsi hari ijambo riri gufasha umuryango riri muri Zaburi 126 umurongo wa gatatu Zaburi 126 umurongo wa gatatu haranditse ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye Uwiteka yadukoreye ibikomeye byinshi turishimye twishimiye ibyo yadukoreye kuba tukiriho kuba nta kibazo dufite tukaba tuza mu nzu y'Imana tukiri bazima nishimwe n'ugushimira Imana ibikomeye yakoze ndabakunda reka nsaba umushumba asengere papa ku ijambo ry'Imana tugiye kumva kuri uyu mwanya ngiye kugushima mwungere mwiza haleluya kubw'uko ariko wabishimye sina ryawe ryubaho impano watanze mu muryango nta wera nkawe wa papa reka nsabe mama Beni na Beni baze hano dushime imana muze dushime imana biriho byinshi byacariho itatuma Go to Allah, to you.
microphone aho ngaho. Haleluya. Muratubabarira dukoresha indime byiri. Muratubabarira dukoresha indime byiri. Forgive us, we are going to use two languages. Kuberako irishimwe turumva dushaka kurisha kurisangiza isi. Because we want to share this thankful thing to all of you all. Imana yadukoreye ibintu bikomeye. God did very great things to us. Uko kwezi kwa gatanu dufite ishimwe. In this May we have a thankful thing to share with you. Kujuje imyaka 12 Imana idukoreye ubukwe. We have 12 years together. Beni nawe yujuje 11. And Benny has 11 years old. Mu kwezi kwa gatanu. In this May. Kumvisha dufite ibyo gushima Imana. Dushimiye umushumba. We thank our pastor. Wadutumiye. Who gave invitation to us. Si kenshi dukunda kugenda nk'umuryango. It's not very much time that we like going like a family. Ariko atubwiye uburyo dukunda n'umudamu akidekarara ngo aradukunda. And when they tell us, the pastor told us that they love us, and his wife declared that how much she loves us. Twumvise tugomba guha agaciro urwo rukundo badukunda. Twumvise tugomba guhereza agaciro urwo rukundo badukunda. We thought that we have to give, to be thankful for that love they love us. Shimi umuryango. I thank my family. N'abantu bambaye hafi. There are people who were near me all this time. Nta wundi mugore wari kunshobora. No wife could control me. Nta wundi mugore wari kunshobora. No wife could control me. Kandi nawe nta wundi mugabo wari kugushobora. And no husband could control me. Turashimira Imana. We thank God. Turabakunda. We love you. Dushimye Imana ko yatugize abakozi b'Imana. We thank God that you are his allies. Babakomera amashyi musubire kwicara. Impamvu itumye shima ko Imana iduhaye kumara imyaka 12 turi mu uyu mujyi wa Kigali turi umuryango natinyaga Kigali. Ndababwira uburyo butatu natinyemo Kigali. Bwa mbere ngeri Kigali hari muri 2007. Muri 2004 nahuye n'umuntu arambwira ngo ndagukunda umuvuga butumwa bwiza. Mfite salon de coiffure ndogosha. Nyogosha. Nzakogosha niyo nkunga nkwemereye nzajya nkogosha. Yogosheraga ijana igihundwe. Muri 2007 baramubwira ngo habonetse ngo isoko ry'impu, impu zihene ngo Kigali ngo uruhungu yirukwicya ngo karugeze Kigali bagukubira gatatu yo waruguze. Agurisha salon. Aragenda arangura impu zihene. Arampamagara arambwira ngo ngiye Kigali. Njyanye impu 200 Kigali. Nasaguye itike yanjye ni yawe. Tujyane Kigali uri inshuti yanjye. Tujye kugurisha impu. Niba business ikomeye, nge nawe tuzacuruza impu. Tuzana hiyasi. Tugeze Nyabugogo. Tujya kwibagira. Tujyanye impu aho bazigurishiriza. Bazirebye. Baramubwira ngo nta na rumwe ruzima rurimo zose zarapfuye. Kandi amafaranga yose yari yayushye itike. Turasubirayo n'ay'impu. Ubuzima bugakomeza. Impu barazijugunya. Tugeze muri gare Nyabugogo saa moya z'ijoro amatara araka. Ampa ikiganza arambwira ngo bye tuzabonana. Nta hantu nzi nyoberwa iyo arengeye mbona amatara aratse. Haciye iminsi itatu biba ngombwa ko mushaka ndamubona. Amperekeje tugeze Nyabugogo ashyira kuri ono telecom arambwira ngo uraguruka saa yine ngiye ngiye gusigara nshaka ubuzima i Kigali. Mpagaze kuri ono telecom nari mfite akatelefoni ka Motorola nari ngafite mu mufuka. Igihe bisi ije babyigana burira nuriye telefone bayikuramo batereramo igipopi cy'abana cy'igitelefone. Noneho nakora kumufuka nkumva mfite telefone. Tugeze Inyanza kwa Haji bavamo ngo bajye kugura amata. Nanjye ntereka telefone abanyakigali mbabwire ko tugeze aho bita kwa Haji. Nkuyemo mbona ikintu cy'ubururu nkoze ku matushi numva ngo tiririri. Mfunguye inyuma sanga amabuye y'iradiyo. Ese nzaba i Kigali. I Kigali ndayitinya se nzayibamo. Ko nagashya nahure na k'Ikigali. Muri 2012 ngira amahirwe Imana impa kuhatura ndaza nkora ubukwe. Maze amezi atatu nkoze ubukwe. Nari mfite igikomere cy'inyama bwira madamu nshaka kuteka inyama nkazirya nkazisigaza kubera ko numva bingoye inyama n'ubugari. Nibyo biryo bibi wacu abagenda iwacu barabizi na pastor uvuga ngo nta ryo ubugari wacu yaburya. Haba ubugari buri ku rwego ruhambaye cyane. Bwira madamu nuteka ubugari n'inyama zirye nzihage. Arambwira ati Chantal umukozi wacu azi guteka ubugari ndateka isosi.
ajya mu gikona teka inyama saa moya n'igice abwira Chantal ati nawe teka ubugari aza muri salo Chantal amaze guteka ubugari abuzanye muri salo ateretse ku meza asubiye mu gikoni asanga isafuriya n'inyama byose babitwaye ndababwira ko Kigali narayitinyaga ho rwego rukomeye aratinda atinze mbwira madamu nise ko atari kuzana iyo sosi vuba arabona turabigenza turamuhamagara ati Chantal kutinda wabayiki ati nazibuze inyizi ati n'isafuriya byose babitwaye ntinya Kigali maze imyaka nshaka kubabwira ibintu Imana ikora biratangaje ndashima Imana ko turi batatswe ibinyama turaziteka tukazirya dusome ijambo ry'Imana Matayo 8:8 nihute ndumva sinzi ibintu binyuzuye byinshi Matayo 8:8 ibice 8:8 Tusome Matayo ibice 8:8. Bibiliya iravuze ngo umutware w'abasirikari aramusubiza ati mwami ntibinkwiriye yuko winjira mu nzu yanjye ahubwo tegeka gusa. Tegeka gusa umugaragu wanjye arakira ndasubiramo. Umutware w'abasirikari aramusubiza ati mwami ntibinkwiriye yuko winjira mu nzu yanjye ahubwo tegeka gusa umugaragu wanjye arakira Ezekiel ibice 33:22 Ezekiel 33:22 dusome 33:22 Ezekiel nicyo gituma umwami witeka avuga ati Dore nibasiye Farawo umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna mvune n'ugusigaye kugikomeye kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi ndasubiramo nicyo gituma umwami witeka avuga ati Dore nibasiye Farawo umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna mvune n'ugusigaye kugikomeye kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi nimutarambirwa turasoreza muri Rusi 2:15 Rusi ibice 2:15 Rusi 2:15 mwahabonye dusome bibiri iravuze ngo ahagurutse guhumba nibyo Bowazi agira ate ategeka abahungu be ati ahumbe no hagati y'imiba ntimumucyahe ndasubiramo ahagurutse guhumba Bowazi agira ate ategeka abahungu be ati ahumbe no hagati y'imiba ntimumucyaha tujye uganira ijambo rivuga ngo Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe abirekure Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe abirekure amaboko afashe umugabo wawe amurekure ntaga imyaka ufite wariwe kukwiye kubukirya iwanyu wakabaye urya iwawe amaboko afashe umugabo wawe amurekure wamusorewe amaboko afashe umugore wawe amurekure wamushomeriwe amaboko afashe akazi kawe akarekure wamurwayiwe amaboko afashe gukira kwawe arekure kugira ngo byumvikane bwira uwo mwicaranye ngo nk'uyu mugoroba amaboko afashe ibyawe abirekure uyu mwaka utari warangira amaboko afashe ibyawe abirekure amaboko afashe perimi yawe ayirekure amaboko afashe imodoka yawe ayirekure amaboko afashe visa yawe ayirekure amaboko afashe pasiporo yawe ayirekure haleluya amaboko afashe abana bawe abarekure abirekure agira ate hagibyenda wambara ibyo warukwe kuba wambara amaboko afashe imyenda yawe ayirekure amaboko afashe ibyawe ugomba kwideklara akabirekura nimuvuge ngo amen muri 2008 naje kwigishanya gatovu munsi ya gare ya Kimironko
mvuye igisenyi nambaraga ishati y'umukara ifite ikora ry'umutuku nahawe n'umupasiteri witwa Claude yayiguze igoma bantumira mu giterane Nyagatovu ndaza nigisha mpahurira n'umurundi maze kwigisha aravuga ngo uvuga amagambo meza uzaze kwigisha Burundi ntinzaza arambwira ngo ariko Burundi ntiwajya kugatutika iwacu utambaye ikote ntaryo nagiraga mboka afasha amakote yacu ayarekure mu gitondo ndavuga ngo ndasaba pasiteri wa Nyagatovu ikote ndyamye nijoro ndarota umuntu ukomeye aransura arambwira ngo ntusabe nzakwambika njya kwigisha igisagara save maze kwigisha abakristo babwira pasiteri ngo uriya muntu naduhe nimero ye mwiteraniro pasiteri arambwira ngo watanga nimero ntanga nimero nditahira ngeze itumba ndyamye nijoro mbona nimero irampamagaye umuntu arambwira ngo n'umutayeri dodera mu cyarabu ibutare mu gitondo uzinduka kuri aterede kutire tuvugane mu gitondo njyayo ngezeyo arambwira ngo umuntu yampaye nimero yawe yambujije kukubwira uwo ariwe yambwiye ngo nugera hano mwibitambaro biri hano uhitemo igitambaro wadoda mikote kubera ubwoba no guhuzagurika n'ubuturage nahisemo igitambaro cy'umweru umweru ndavuga ngo uzandodere mu iki gitambaro andodere ikote ry'umweru ni pataro y'umweru hari kuwa gatanu utahanjya kurireba ku cyumweru uza kwihisha kuri ADPR mu Gatenga nza nambaye ikote ry'umweru bari bakoze finisaje y'amakaro y'umweru mpagaze kuri ya makaro narya kote ukagira ngo ni design bakoze ndangije maze cyumweru kimwe ndavuga nti kibirundi bantumiye kandi wo dansa kabarambwe wo ntawe ugiburundi adafite ikote ko mbonye ikote waje Burundi ndamuhamagara nti ikote nararibonye ati tegura ufite passport urese passe ndayigira fata ikote ryanjye n'ishati ifite ikote ry'umutuku naye ari umukara ngi Burundi ufite ikote rimwe n'ishati y'umukara banyakirira muri Socrates barambwira ngo watumiwe n'icyo bita umoneri ni ibigo by'igisirikare n'igipolisi urajye ubwiriza mu gipolisi n'igisirikare kandi urajye ubwiriza ku manywa n'ijoro nijoro ndabwiriza ku munsi wa mbere ku wa kabiri ndabwiriza barambwira ngo uzajya mu ngagara muri sisi nijoro nkambara ipataro n'ishati ikoti nkarisiga ku munsi wa gatatu rya koti ryari ryabaye shokora ryahindanye utamenye uko rimeze bigeze ku wa gatandatu umusirikare uvuye Somalia witwa Claude araza arambwira ngo mugaho uri kutwigisha neza none ko nshaka gukorera umugisha wareka nka gukorera nti nuwuhe kumbi yabonye ko ikoti nambaye ariko Yohana yaranditse mu byahishowe aravuga ngo abantu bafite amaso ariko ntibabona nana okwirwa batunegura gusa arangije yari yanyujije mirisha arambira ngo mukoze wima ko mvuye Somali vuba ko ari gitambano nari nazanye zago dodesha mikoti ya mariage wanyemera ngo dodeshereze ikoti ukambabarira ukazajya mu buyenzi kubwiriza wambaye ikoti itaririya anjyana muri ville Bujumbura bando de ikoti ya chocolat experience yari ndarayifata ajya kuri hanaguza ku cyumweru njya mu buyenzi nambaye ikoti ya chocolat ndigisha maze kwigisha umushumba aravuga ngo uburyo uti kutubwira ubutumwa uramara ikindi cyumweru niko nabonye irindi kote nishaka mare bibiri none mara ikindi cyumweru ndabwiriza ku cyumweru ndahitwa mu gipara ndataha ku wa mbere maze kwigisha dusohotse hanze umuntu araza arandamutsa muremure w'umugabo arambwira ngo nitwa Pasi burya ku manywa na nijoro wigishaga turi kumwe umutima wanjye waguwe neza ko nshaka ko kwambika imyenda wakambara ukumva uranyuzwe ni imyenda imeze gute turi ku ijambo rivuga ngo Bowazi ategeka amaboko afashe ibyawe arekure kuko nari mfite amakota abiri numvaga nkomeye ndambwira nti kibazo cy'imyenda afite ntiyo nabona nayambara amfata ukuboko anjyana ku modoka yaparitse hanze afungura butu y'inyuma akuramo costume umunani cover umunani costume cover umunani arampereza arambwira ngo nahaswe kukwambika aya nama costume nakuzaniye ngo uje wambara umunani zisanga ebyiri zibaye zingahe 10 nagiye kuri volcano mfata butu ya volcano inkuri Bujumbura ingeze Butare narapakuriye mfata taxi voiture ndagiye nageze aho nabaga pakuriye binjije mu rugo mudamu twabanaga arambwira ngo nose ugiye kugishuza imyenda nti hoya nti niyo kujya nambara ingana gutya nge nambaye ikanzu ya mushiki wanjye imyaka ibiri muri korali ahaha ko mukina nafashe ya makote ndayamanika mbwira Imana nti Mana amaboko yarafashe imyenda yanjye arayirekuye ibyo myenda ntago nza kubitindaho kuko mu bintu nasengeye imyenda amaboko yutari wasenga amaboko afashe ibya wabire kure no kuruhera uhera mu mwenda umuntu yakureba akakumenya kubera kutajya uhindura pe ibyo makote sinza kubitindaho Imana irangije ambwira ngo nzakwambika uranejeje umwaka wo hirya washize nagiye mu iduka kugura costume kuri Noheli ngiye kumva no umuntu ngoza kubita ngo ndahindukira ndamureba arambwira ngo uri Boniface nti kubera iki ati nyankubona kuri YouTube ntaho nti waba wibeshye ahita afata telefone akandaho ati uyu si wowe yego ni njyewe ati uje gukora iki hano nteje kugura ikote ati baguha irindi nti nibarime amaboko afashe ibyawe abirekura ku wa kane w'icyumweru gishize ndahantu nicaye ndi kunywa agakofi mbona telefone irampamagaye ati nitwa Jacques
ndumutaye ndodera mu isoko rya Nyarugenge ngwino nkubwire ndahagera arambira ngo hari umuntu umpaye nimero yawe uranyemera ngo ufate mezire amfata mezire dore ibyo bantodeye amaboka yemwe amaboka afashe ibyawe abirekure ibintu byawe birahari ariko amaboka bifasha agira ate abirekure muranyumvise bibiliya yatubwiye ngo Bowazi ategeka abahungu be arababwira ngo mumureke ahumbe no hagati y'imiba nimumucyahe aba bahungu barafata uretse Kristo wategeka bakarekura ibyawe ntagaruka utazi gukora akazi kawe karahari ariko hari amaboko yagafashe Bowazi ategeke amaboko afashe akazi kawe akarekure imyaka itanu wicaranye diplome imyaka itanu wicaranye perimi imyaka itanu utagira icyo kurya ibiryo birahari amaboko afashe ibyawe agira ate abirekure muranyumvise nimuvuge ngo amen munkurikire nihute mwaya magambo bibiliya iki gitabo cya Rusi ni igitabo gifite ibice bine kiri mu bitabo nasomye inshuro ntazi umubare wazo ndagikunda cyane iki gitabo kibamo abantu munani kivugamo amazina y'abantu munani hawo umugabo witwa Elimeleki hakaba umugore witwa Naomi hakaba abahungu babo babiri uwitwa Maharoni n'uwitwa Kiliyoni hakaba abakobwa babiri uwitwa Rusi n'uwitwa Orupa hakaba umugabo witwa Bowazi hakaba umuhungu witwa Obed Elimeleki bivuga ngo Imana ni umwami Naomi bivuga ngo ni inshuti Orupa bivuga ngo ni uwahindukiye Rusi bivuga ngo ni nyiragikundiro Maharoni bivuga ngo ni umurwayi Kiliyoni bivuga ngo ni umunyantege nke Elimeleki Bowazi bivuga ngo ni umucunguzi wacu wa bugufi Obedi bivuga ngo ni umurimo buri zina rifite icyo rivuze uyu mugabo n'umugore we bari batuye mu gihugu cyitwa Betlehemu Betlehemu bisobanurwa ngo ni inzu y'imitsima iyi Betlehemu bisobanurwa ngo ni inzu y'Imana ni mu nzu y'imitsima mwakoze kuzi Betlehemu aha ni mu nzu y'imitsima aha ni mu nzu y'Imana Bibiliya iravuga ngo Betlehemu haza guterwa n'inzara inzara iteri Betlehemu mu nzu y'iki kwa mutavuga y'iki uburo yarateye ubu dufite inzara mu nzu y'imitsima dufite inzara harimo urusaku harimo ibipindi harimo ikinya ukigomwa ibya ukaza ahangaha ugataha nta mutsima ubonye mu nzu y'imitsima hatera inzara inzara igitera mu nzu y'imitsima ngo inzara ngo iteri Betlehemu ngiye kuvuga amagambo akomeye cyangwa ngo muze kunyumva ndabona na kamera zabaye nyinshi mubifate neza mwitonze muze kwinda gushyiramo bya bikabyo byanyu mujya mushyiramo mukore inkuru ziri fresh mubere kure bimeze neza tutazashwana namwe murimo muranyumva Betlehemu mu nzu y'imitsima hatera iki inzara inzara irya Elimeleki irya Naomi irya Maharoni irya Kiliyoni inzara irya famiye inzara ibariye baravuga ngo duhunge barangije bakora ikosa barahunga buriya mu nzu y'imitsima nubwo hatera inzara inzara yo mu nzu y'imitsima iraryana ariko ntiyica inzara yo mu gakizi iraryana ariko iyaba yica tuba twarapfuye yaraturiye ikaturya ariko nyirumuri bakatubwira ati muhumure ejo nzabagaburira bakora ikosa baravuga ngo reka duhunga inzara tuvi Betlehemu tujye Mowabu Mowabu cyari igihugu kirimo ibyo kurya bihagije ariko kivumye Mowabu mwisi y'umwuka ni igihugu kirimo ibyo kurya bihagije ariko kimeze gite uburo dufite abantu bavuye Betlehemu bajye Mowabu bageze i Mowabu barye iby'i Mowabu ubu dufite abakristo bari indyo z'i Mowabu bararwaye tubana nabo abo ntibafashwa abo ntibuzuzwa abo ntibatura abo ntibabonekerwa mbega mwari ibintu byabagize ibiti indyo y'i Mowabu itwiciye abagore indyo y'i Mowabu itwiciye abavuga butumwa indyo y'i Mowabu itwiciye abahanuzi indyo y'i Mowabu itwiciye abashumba indyo y'i Mowabu itumariye abaririmbyi bari iby'i Mowabu urimo muranyumva bahunga inzara y'i Betlehemu bajya hehe bageze i Mowabu bararya barahaka
ariko ikintu cyambabaje cy'ibiryo by'Imowabu, Mowabu barapfa, barya neza ariko barapfa. Bibiliya yambwiye ngo bamaze kugerayo, Elimeleki na Naomi, Maharoni na Kilioni ngo bararye, bamaze guhembuka we, bamaze guhembuka we. Imana ibitwaye umusaza Elimeleki abarapfuye. Umukecuru ati Imana ni ibiki dukoze, twari tuvuye aho inzara iri tugeze hari ibiryo none turariye untwari y'umugabo. Muzi ko dufite abagore n'abagabo bavuye Betelehemu bahunga inzara y'Betelehemu bageze i Mowabu bararye, umugabo arapfa umugore arasigara, umwe aza gusenga undi agasigara aryamye. Munkurikire, Mowabu, Mowabu murimo muranyumva? Mowabu dufite abagabo bapfiriye y'abagore baracyari bazima baracyakanyakanya. Elimeleki arapfa, umukecuru abwira Imana ati Imana ibintu nkoreye umbabarije umutima, utwaye umusaza atabonye ibyiza ugiye kuduhereza. Umukecuru ngo ari mwako gahinda. Maharoni na Kiliyoni abahungu babo baravuga ngo duhoze mama marira dushaka abagore, umwe ashaka umugore witwa Rusi undi ashaka umugore witwa Orupa. Barazabwira umukecuru ati mukecuru tuzanye bakazana. Umukecuru ati Imana ishimwe imaze agahinda, nzajya ndeba bakazana nibagirwa agahinda ka muzeyi. Akibivuga abahungu be yombi barapfuye, Mowabu barapfa, umukecuru asigarana n'abakazana be bombi. Abonye ibintu bimubayeho aravuga ngo ibi biryo turi kurya by'imo wawe birarose, umugabo arapfuye, abahungu barapfuye, sigaranye abakazana. Atera ivi asenga Imana ya Isiraheli, arayibwira ngo Mana kugira neza wampaye andi mahirwe ngasubira i Betelehemu kwa Mowabu mbona imereye nabi. Imana arabwira ngo Naomi we buryo ukiva Betelehemu ibyo kurya byahise biboneka, sayiri zahise zera, wapfuye kuhava gusa ibiryo biraboneka. Iramubwira ngo uhaye amahirwe ngaho taha, ngwino vimo wabo, ngwino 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 wongere huzuzwe. Mukecuru uravuga ngo Mana ntago nagenda ndasezeye bakazana bambaniye neza. Abwira Rusi na Orupa ati bana wanjye nubwo umugabo abagabo banyu bapfuye nanjye napfushije muzehe, none musigara amahoro. Imana nayisenze irambwira ngo subira iwacu. Barambwira ngo mukecu burya wasenze twakumvirizaga, twumvisha uburyo usenga Imana y'iwanyu twumva itandukanye n'iyiwacu, wareka tukajyana. Warukuye gusenga Imana ku buryo abantu b'imo wawe bagukurikira bakaza kureba ibyo wirirwa amahangaha. Warukuye kugera ku rwego uvuga Imana abantu bagashaka kumenya Imana uvuga iyo ariyo. Baramubwira ngo tujyane, aravuga ngo niba mwabishobora nimuze tugende. Rusi na Orupa bahagurukana na Naomi mukecuru w'umupfakazi ngo bari mu nzira bagenda. Nasomye mu gice cya kabiri umurongo w'16 arabahagarika arababwira ngo bana ba ubu mwemeye gusiga ibigirwa mana by'iwanyu, mwemeye gusiga ziriya mini na biriya bintu mugiye kwirwa mugendana n'umukecuru ubwo Imana ngirira neza ngasaminda nkabyara umuhungu mwazamutegereza akababera umugabo mwakisubiriye kuryoshya kw'imo wabo hari utubyiniro tumeze neza. Uwitwa Orupa aravuga ati kandi uyu mukecuru avuze ukuri, ubu wagendana yagendana n'umukecuru nk'uyu ubigutemeze bitya. Aravuga ati mukecuru soma nisubirireyo, aramusoma arahindukira subirayo. Rusi arahagarara, mukecuru ati Rusi we mukamugabo wawe ibyo akoze ntubibonye wowe wagiye. Arambwira ati mukecuru ndi imbere y'Imana winyiginga kugusiga ngo ne kugukurikira, nakubonye aho uzajya niho nzajya, Imana yawe nisaba Imana yawe, ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwa. Aramubwira ngo nihagira ikintu handukanya nawe atari urupfu Imana izaba impore ndetse kabije. Rusi ajyana n'umukecuru, abantu mukiri batoya mwitoze kubana n'abantu bakuru, bana Naomi baracyahari aho urajya kureba marene ukareba marene ngo mwite mushake ba marene bameze nka Naomi. Bakecuru beza bajya inama ngo barajyana, bageze i Betelehemu murimo muranyumva, basanga ibyo kurya bireze ariko ntaho bari barahinze. Rusi amenya ko hari umugabo witwa Bowazi. Inde Bowazi navuze ngo bisobanura umucunguzi wacu wa bugufi. Rusi amenya ko ngo hari umugabo witwa Bowazi ngo ujye uhinga imirima. Bowazi ngo yari umuhanga, ngo iyo yahingaga yabwiraga abasaruzi ngo nimusarura ni amategeko y'Abisirayeli ngo ntimukajye mumaririzamo mujye musiga inyuma hari ba Rusi bazaza guhumba. Ntabwo muzi guhumba, muri abanyamugi. Abasaruzi basarura bagasigamo dukeya kugira ngo abakene bazaze babone izo batora. Rusi abwira Naomi ngo mukecu wareka nkajya mu mirima guhumba ariko nkagenda nkurikiwe ndi bugireho umugisha.
aramubwira ngo genda mukobwa wanjye ngo rusi ngo ajye mu mirima ya Bowazi ngo akajya yirirwa ahumbira mu gikondorero ngo ku mugoroba akazana izo yahumbye we n'umukecuru bakarye. Bibiliya yambwiye ngo rusi ahumba mu murima wa Bowazi, murima murankurikira, akazana izo yahumbye we n'umukecuru bakarye. Umukecuru akamubwira ngo ru ukomeze uhumbe muriya murima, nyirawo ndamuzi, hari igihe muzahura, hari igihe muzacakirana, ubuzima buhinduke. Mwenda binginga mukomeze muhumbe mw'uyu murima, mukomeze muririmbe mw'uyu murima, mukomeze mudiyakone mw'uyu murima, mukomeze uyu murima muwubemo. Ngo rusi ngo arakomeza arahumba, arakomeza arahumba. Dore igice cya kabiri cyanyishe. Ngo rusi ngo aje guhumba asanga uwo munsi nyiri umurima yasuye umurima, ajyaza nyiri umurima ajyaza. Haleluya. Ngo nyiri umurima arebye ngo abone nyuma y'abakozi hari umukobwa atazi atigeze ahakazi aramureba, abaza abagaragu ngo hari umukobwa mbonye hariya ni uwahe? Baramubwira ngo bose uriya mukobwa yitwa Rusi, yasize se na nyina asiga imana z'iwabo yirirwa ahumba mw'uyu murima kandi ahumba neza, ntajya akora kumiba, ntajya asomana, ntajya yora. Dufite abantu ba mw'uyu murima iyo cyabutse gato yaguhushura aturiya mukobwa ni umurokore mwiza ahumba neza. Ntukajye wisobanura, amakuru yawe bazajya bayatanga bikiri bubanga ngo agiye ngo iritorero ngo imyaka ndimazemo ceceka, nyiri umurima naza azabisobanura. Nimuvuge ngo amen. Uzi ijambo Bowazi yabwiye abagaragu be? Yaravuze ngo uriya mukobwa mumureke kaba ari agahindira k'igisirimba, mureke murebe ko ejo azagaruka. Ngo bukeye mu gitondo Rusi aragaruka, agira ate no kuwa gatatu muzagaruke mujye muhora mugaruka. Aragaruka ngo agarutse. Dore amagambo yanyishe ku murongo wa 11 gice cya kabiri. Ngo Bowazi ngo yaraje ngo ntiyongeye kubaza abagaragu be, ngo ahubwo yahamagaye Rusi ambwira ati muko vi nyuma y'abandi ngo ino mvugane nawe. Iyari uguhamagaye, iyari ugukuye inyuma atari abantu bagukuyeyo, akaba ari uguhamagara aguha icyicaro sitagukuramo arakwicaza. Dore amagambo yamubwiye. Yaramubwiye ngo muko basobanuriye neza, bambwiye amakuru yawe, bambwiye ibyo wakoreye nyoko bukwe byose, bambwiye ko wasize imana ziwanyu, bambwiye ko mw'uyu murima utajya ukubagana. Ubu tuvugana ndi nyiri umurima, ubu tuvugana ndi nyiri umurima. Ndategetse aba bahungu ntibazongere kugukoraho, ujye uze uyore ibintu byo guhumba ndabiguciyeho uhereye none. Aba bahungu ndabategetse ujye unywera ku bibindi nyweraho igihe wahereye uba mw'uyu murima. Amaboko yarafashe imifuka yawe narekure, nawe ujye ugenda wikoreye, nawe ugire stoke. Arangije aramubwira ngo muko ikorere, ugende ubwire umukecuru ko wambonye. Bowazi wajyaga Rusi ngo wajyaga azana mu gikondorero ngo aza yikoreye senkantikiro, umukecuru ngo amubonye mu marembo aramubwira ngo ru wahumbye mukwande wakoze hehe? Rusi ati mukecuru urese nkugireho ngo uhereze inkuru ati byagenze bite mwana we? Aramubwira ngo wa mugabo twabonanye inde? Ati nyiri umurima. None ati yambwiye ngo uhereye none ntituzongera guhumba, biriya bihungu byari byarafashe imifuka byarayicayeho. Yavuze ngo nibijya bishira nge ngenda nyore, nge ngenda nange nzane nk'abandi bakire. Mukecuru ati sinakubwiye? Muka mugabo wawe yasubiyeyo agira ngo araduhima, icara turye, icara turye. Yagiye agira ngo ubuzima burahagaze, icara turye. Dore bibiri ikuntu yanejeje ngo bari iyo sayiri zirashira ngo rusabwire umukecuru ati subiye kuzana ibindi byashize. Komantari nasomye yanyishe. Umukecuru abwira Rusi ati nusubirayo ntuzane sayiri, uzana amashaza uhindure. Nk'uyu murima harimo meranje ya byose. Aramubwira ngo ntuzane sayiri uhindure kandi uzana amashaza. Ngo Rusi ngo asubire ku gice cya kabiri ngo azane ibitandukanye n'ibyo yari yarazanye mu kwezi kwashize ngo barabirye. Byararangiye mukecuru po isura iba yatangiye gusa neza. Ntagaruka twasaga wari kuba twereka uburyo twaje tumeze, aka gasura tugakuye mu uyu murima
izi stile tuzikuye mu uyu murima twaje tutazi kujyanisha ariko tugeze mu uyu murima dusanga hari ibiryo byiza dusanga hari imyambaro myiza dusanga hari indirimbo nziza uyu murima waduhinduriye ubuzima nimuvuge ngo amen shaka kwihuta nimuvuge ngo amen bibiliya nayikunze maze ngo Bowazi nyiri umurima aza gutegura ibirori ngo byo kugosorera Sayiri ku mbuga Naomi arabimenya ahamagara Rusi ati mwino ngo ukorere umuti mwana ati bite mukecu ati mfite amakuru ati nayahe ati wa mugabo yateguye ibirori byo kugosorera Sayiri ku mbuga none nk'umuntu wabaye mu murima we nawe urajya mu ibyo birori Bowazi ategeke amaboko akubuza kujya mu birori arekure nawe ujye witabira ibirori aramubwira ngo witegure nawe ujye mu ibyo birori dore kondisiyo eshatu Naomi yahaye Rusi yaramubwiye ngo mwana wa nujya mu birori bya Bowazi uzakora ibintu bitatu icya mbere uzihezure kwihezura kwari gukaraba kugira tugende uri smart wihezure nimujya muza mu birori by'uyu mugabo mujye muza mukeye aramubwira ngo icya kabiri urebe umwenda mwiza ujyanye n'ibirori nimujya muza hano ujye urebe umwenda waka dufite abantu bafata ibipira bararana mujye muzana imyenda myiza ibyo byenda muzana mu birori ntago byemewe aramubwira ngo urebe umwenda mwiza ku buryo urajya mu birori umuntu yakureba akabona nyine uri umuntu amuri umuntu koko amaboko yarafashe imyenda yawe ubu dufite abantu hano bafite amafaranga ariko ntago muzimezire mwambara ku buryo wambara ipatari nyaboneka ugurira hehe mugurira hehe aramubwira ngo urebe umwenda ushobora kwambara wajya mu kirori bakavuga bati wambaye neza aramwumvira aramubwira ngo icya gatatu wirinde kwicara inyuma wicara imbere aho urajya wereka abantu kuziranye nawe ayayayayayaya ariko Naomi nakunze Naomi mwakagira Imana aramubwira ngo icya kane abantu bose iyo bamaze kurya bahita bataha batumvisha amatangazo wewe wirinde gutaha utegereza amatangazo kandi abantu bose bamaze gutaha uze kureba aho umugabo ari buze kujya kuryama uze kugenda womboka abantu bamaze gutaha uryame ku birenge byo ku mirambizo ibizakurikira uzambaze ndi umukecuru ariko Naomi namukunze mw'abantu b'Imana nakunze Naomi ngo abantu bose bamaze gutaha ngo Rusi ngo azayomboka ngo aryama ku birenge bya Bowazi hepfo Bibiliya yambwiye ngo Bowazi arambije yumva arambirije ku muntu arazaroroso arebye asangana Rusi arambwiye niko mko ko nagaburiye abantu bose bagataha ikintu cyaguteye kuza kuryama hano niki Rusi yavuze amagambo yantangaje arambwira ngo wa mugabo we twarebye neza watugiriye turebe uburyo wadukuye kuri nyakatsi ukadushyira mu mabati turebe uburyo watugaburiye inzara yari itwishe numva naza gutaramira hafi yawe kandi narakwitegereje nkurebye mbona umeze nk'umucunguzi wacu wabugufi aramubwira ngo ahubwo nyorosa ndyame nyorosa musome bibiliya aramubwira ngo nyorosa ndyame Bowazi ngo aramworosa ngo mu rubunga ngo mu rukerera igihe umuntu atabasha kuba urundi Bowazi aravuga ngo hagira umenya ko uyu mukobwa araye hano akagira ngo hari gahunda dufitanye ibi ntibyankoraho ngo Bowazi araza aramworosora aramubwira ngo muko fata uwo mwitero witeye bagushyirireho inshuro esheshatu z'ibyo wajya gutwara ugende ubwire umukecuru uko wambonye ubwo wavuze ko ndi umucunguzi wanyu nzagucungura Rusi Rusi ngo aza yikoreye mu rukerera ngo ahingutse mu marembo urumva nyirabukwe ne yararyamiye amajanja avuga ati mana wicemo mana ugira icyo ukora ngo Rusi barahingutse umukecuru ati Rusi we bite Rusi yakoresheje imvugo yabiki gihe yabwiye umukecuru ati mukecu wakoze umuti hahiye wakoze umuti mukecu wakoze umuti arambwira ngo byageze bite mwana wa ati wa mugabo yavuze ko azacungura aravuga ngo ndamuzi gatatu 18 aravuga ngo ndamuzi uwo mugabo ntazatuza ntazaruhuka atari yabikora niba yabivuze azabikora niba yabisezeranije azabisohoza haleluya imvugo yi weni hame ibi tereso musinisa ubwari data wabivuze bizoshika umugabo umugabo umunya kwiri ibihabira aye iyo yuguruye na ushobora
kambabwire muri bimwe Hallelujah, hallelujah. Na fashijwe uyu mugoro. Imana ihimbazwe cyane. Nimuvuge ngo amen. Amen. Tumuramburira ibiganza. Hallelujah. Tumuramburira ibiganza. Hallelujah. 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 Aravuga ngo ndamuzi. Ntazatuza. Ntazahwema. Atarabikora. Barahanganira ku musozo. Ngo baricara. Bowazi mu gitondo arabyuka. Ahamagara abayobozi b'umudugudu arabwira ngo hari ikifuzo ntagize bati ni iki ati wa mukecuru yaragarutse agaruka arapfakaye ariko yagarukanye n'umukobwa witwa Rusi turashaka umuntu ucungura ibintu by'uriya muryango nk'umucunguzi akazungura uriya muryango ntuzime umucunguzi mukuru aravuga ngo ndahari nzabikora Bowazi aravuga ngo ariko nunabikora hari umwana w'umukobwa witwa Rusi wazanye n'umukecuru niwe mera gucungura umuryango uzawucungurane na Rusi uriya mwana twabonye yagirira igihugu umumaro umucunguzi mukuru abwira Bowazi aramubwira ngo ronye afite ibyasezeranyijwe byinshi ibyo sinjye wabikora akuramo urukweto nk'ikimenyetso cy'Abisirayeli aruhereza Bowazi aramubwira ngo uhawe uburenganzira uriya muryango uzawucungure ibaruwa barayandika Rusi yicaye abona ibaruwa ivuye ibwami baravuga ngo inama yicaye iteranye babona nta wundi mugore wawe umugore wa Bowazi uretse wowe none ubu tuvugana ejo saa mbiri uzabe wageze kwa Bowazi. Rusi ahamagara Naomi arambwiye ati nyogoko aturi umukecuru mwiza ubiye ngumi be Imowabu nari kubona umugabo nte ati banyandikaho ngomba kujya kuba umugore wa Bowazi ati sinakubwiye mukamugabo we ntiyasubiyeyo mwana wa genda nugerayo uzabyare uzaheke uzakomere uzayobore umukecuru amwatura amagambo Rusi ngo ajya kwa Bowazi ageze kwa Bowazi asanga materiyeri mu nzu z'umugeni zose zirateguye ukwezi kumwe amezi abiri amezi atatu Rusi abasamye inda amezi ane atanu atandatu marinieri arindwi umunani imyenda y'umwana icyenda igise kwa muganga arabyara abyara Obedi mama Obedi maboko afashe Obedi wawe murekure Mama Obedi abikirangirire induri ravuga Obedi warusi abyara Yesayi Yesayi abyara Dawidi Dawidi abyara Salomo Salomo abyara Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Asa Asa abyara Yehoshafati Yehoshafati abyara Yoramu Yoramu abyara Uziya Uziya abyara Yotamu Yotamu abyara Ahazi Ahazi abyara Ezekia Ezekia abyara Manase Manase abyara Amoni Amona abyara Yosia, Yosia abyara Yekonia, Yekonia abyara Shalutiyeli, Shalutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu aramagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera, Mariya abyara Yesu. Hallelujah. Yesu. Hallelujah. Yesu ni inkoni yanjye yenderaho ni cyangwa gikomeye ndabukiraho Yesu ni inkoni yanjye cyaranye ngo Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe abirekure abirekure uyu mwaka utari warangira
dukeneye ubukwe bwawe. Uyu mwaka utari warangira dukeneye imodoka yawe. Uyu mwaka utari warangira dukeneye inzu yawe. Uyu mwaka utari warangira dukeneye visa yawe. Uyu mwaka utari warangira dukeneye umuzukuru wawe. Uyu mwaka utari warangira dukeneye diplome yawe. Uyu mwaka utari warangira Bowazi ategeke, ategeke mpano y'ubuhanuzi ntayo ugira, ariko yishakemo uyu mwanya uhanurira abantu nk'ababiri, ubabwire ngo uyu mwaka utari warangira. Bowazi ategeke, amaboko afashe ibyawe, nabirekure. Mubwire ngo nabirekure, ko mutabivuga. Mubwire ngo nabirekure, amaboko afashe amafaranga yawe, nayarekure. Amaboko afashe visa zawe, narekure. Amaboko afashe amadolari yawe, narekure. Amaboko afashe agakiza kawe, narekure. Rekura, rekura wa maboko we, rekura wa maboko we, rekura. Ureka murarimba mukaye, kiriye cyo kurimba nacyumvise. Ezekiyeli yavuze ngo Uwiteka aravuga ngo nzavuna amaboko ya Farawo yombi, ngo nuko ari gusigaye nako nzakuvunika amaboko ya Farawo avunike, amaboko atuma udakira, amaboko atuma utabaho neza, ayo maboko avunike. Haleluya. Uzika aya maboko yari afasha Abisirayeli imyaka 430 abafashe babumba amatafari badahembwa, ari abacakara. Haleluya. Ugasenga uri buburare kubona witeye akarungo, ariko na momo yawe nta gihumbi kiriho. Ugasenga umwaka 2-3-5 ariko Farawo yarafashe ibyawe 430. Imana ihurira na Mose ku musozi w'i Horebu, aragiye intama za Yetiro, iramubwira ngo Mose we, numvise gutaka k'ubwoko bwanjye, ubu tuvugana, sizeho iherezo manuwe no kubakura muri Egiputa. Ndi Imana, ndabirahiye, ndabakuzayo amaboko yanjye akomeye. Mose ngo areba imyaka ishize, abwira Imana ngo Mana kuvuga ko ushobora byose, buriya Farawo yabarekura. Imana ibwira Mose ngo uretse no kubarekura azabirukana. Bibiliya yanejeje Mose. Imana irebye uburyo Mose ameze nk'utari kuyumva, iramubwira ngo n'ikimenyetso cy'uko nzabakurayo niwe uzamfasha kubazana. Mose abwira Imana ati cyo kireke, kuko navuyeyo mpunze maze kwica umuntu. Urabona nakisubizayo kandi nkajya kubwira Farawo ngo uravuze. Imana ati gusa urashaka kumbwira kutanyumvira? Mose ati ndakumvira. Anegosia n'Imana, nkunda Mose. Abwira Imana ngo kugira umenye ko ari wowe untumye, mpikimenyetso nibura ninjye imbere ya Farawo akazana ibintu by'intuza nzamwereke. Imana ibwira Mose ati zingutinde, ufite iki mu ntoki? Ati ufite inkoni. Atako karahagije kuri njye, rambika hasi. Ngo arambitse hasi yegura umutwe w'inzoka. Imana ibwira Mose ati ngaho yifate. Mose abwira Imana ati nawe uri umugabo, ntawafata inzoka yireba. Nyifate? Ati yifate. Mose ati yanjye fata. Mose ati sinyifata, bona inzoka yeguye umutwe. Mose aravuga ati nene niruka iranjye, ninyifata iranjye, ari ukundya niruka no kundya nayifashe nkora iki? Wayifata ngo atusha kumuriza, kojeje kumurizo ihinduka inkone. Imana amubwira ati uko niko bizagenda kwa Farawo, nugera ukayirambika izaba inzoka, nuyifata izaba inkone. Aka kantu none aho wakaguha hari aho utajya, wavuga uti aho bahereye bankinisha bagira ngo sinsenga. Ndabereka noneho, ndabereka bagira ngo sinavuganye nayo, ni ukuri wayiguha ntaho utajya. Mose ngo arangije akoze kumurizo, abo nibaye inkone. Mose abwira Imana ati Imana niko bizagenda? Ati niko bizagenda. Mose abwira Imana ati aricyo nshaka kuvugana nawe, ati niki? Ati Imana Farawo uramuzi, Farawo ni umutekinisi, agira abapfumu wabona nawe ibintu bajya babikora, wampaye akandi kamwe tukaba tubiri, inkoni yakanga akandi kakankura.
ati ntago ngutindira shyira ikiganza mu gatuza agira atya ati ngaho kuramo ngo akuramo asanga cyajwenze cyabaye bibembe Mose abwira Imana ati noneho kigire kizima ibintu byo kumeza nkina nawe kigire kizima ngende ati ngaho gisubizemo asubizamo ati kuramo akuramo asanga cyabaye kizima ati ngaho nyaruka Mose abwira Imana ati Imana wamba bariye ukama kandi kamwe tukaba dutatu ikintu cyagatatu Mose yasabye cyanyishe nenda gutagangara nari ngiye gupfa yabwiye Imana ngo cyagatatu ngo sabye ni iki ngiki nari nsanzwe nkuse nabonye ukora imirimo n'ibitangaza icyakatatu ngo sabye ni iki ngiki mbonye uhindura inkoni nzoka mbona ikiganza kibi bibembe abateoloji baravuga ngo niwe muntu wahangaye abwira Imana ngo mbabarira umbwire witwa nde mbwire izina ryawe urinde wo utungira impfubye Kigali witwa nde kwa bana bacu biga tutagira umushahara w'ukwezi witwa nde ko tumaze imyaka 12 dukodesha tukishyura witwa nde ko twizi wacu nta wize witwa nde ko dutwara imodoka iwacu nta wagize igare mbabarira umbwire witwa nde ningeri imbere ya farao nzamubwire ngo urinde imubwira amazina yayo we iramubwira ngo Mose we uzabwira farao ngo nitwa ndiho uzamubwira ngo nduwiteka natabyumva uzamubwira ngo nitwa Imana ishobora byose bingahe byose bingahe byose ibyakazi ibyabana ibyumugabo ibyamazu ibyuburwayi uvuga ngo byose ifite izina Mose kansore aza kuraka Mose abwira Imana ngo kubwira iryo zina umbwiye ndagiye ariko nkugireho umugisha umpa kandi kamwe ka kane akamukumve kantangaje arambwira ngo cya kane ngo sabye kuva hano kugera kwa farao ni inzira y'ubutayo nkeneye umufasha mw'ubu butayo bwira umwicaranye ngo buri wese akeneye umufasha mw'ubu butayo aha buri wese akeneye umufasha mw'ubu butayo ntago waba umushumba udafite abaprotokole ntago waba umushumba udafite abaririmbyi buri wese akeneye umufasha ntago mwaririmba soprano mu muririmbe ya ruto muririmbe turafashanya buri wese ibyo udashoboye abandi barabishoboye buri wese akeneye umufasha mu butana Imana ibwira Mose ngo icyo usabye nakiguhaye nguhaye Aaron ngo yari umugabo w'intyoza ariko Mose yaradidimangaga Imana iguhuze n'ufite icyo akurusha igushakire Aaron igushakire umufasha ufite icyo akurusha yarabye Mose abona ntazi kuvuga ariko irebye Aaron abona ni intyoza yasohora kundana n'umukene mwese muri abakene niba uri umukene kunda umukire niba uri umukire mbega mu gukora ibintu binyuranye ho umuntu yakugurira na fanta n'ukwirwa gusiba ibintu by'indushyi gusa Imana iguhuze n'umuntu ufite icyo akurusha ikubyubatse byo mugomba kubyemera iramubwira ngo nguhaye umufasha witwa Aaron icyo akurusha kuvuga ndamuguhaye kandi Mose abwira Imana ati kubwira ibyo mpaye nta kindi ngusaba ndagiye ngo Mose yageze mu butayo ahura na Aaron amurebye ngo nyuma y'imyaka 40 bigenze bite ati Imana yavuze ngo tujye kubazana Aaron ati baraguhize barakubuze ninde ubivuze ati nindiho ati ndiho niki ati n'uwiteka uwiteka niki ati n'Imana ishobora byose nigutumye ati nintumye ati kandi Aaron ibintu ukomeza utinda atubaka kantu ufite mu ntoki nkarambitse hano ayo magambo yashira atubu tuvugana ntandukanye nayo kandi ifite ibimenyetso birenga kimwe nta umuntu atugenda mu uyu mugi dutsindagi dufite ibintu twebwe twavuganye n'Imana ntabwo badufite ntabwo yavuganye natwe dufite ibimenyetso Mose abwira Aaron ati ndambitse inkoni hano wakumirwa Aaron ati ngaho irambike ati hoya turayirambika tugezeyo abahungu barirega baramanuka muri Egiputa ntabwoba nta umuntu adukata giporoso kata iri hariya kwa rando ntabwo harakantu tugendana hari ibintu twavuganye n'Imana bageze kwa farao basanga farao n'uburakari urumva Mose kubera ibintu yari afite by'amakonfidence yahise yegera farao
Aroni nawe ahagarara ku ruhande reka ndebe yavuze ko yari ari kumwe nayo. Mose abwira Farawo ati muze urabarekura? Farawo aramureba ati we urinde? Ati ndi Mose. Umwe wishe umuntu twabuze? Ninde ubagutumye? Ati no witeka. Ati witeka nigikisha? Ati ni ndiho. Ati we ibintu biko ndiho ni iki? Ati ni Imana. Tufite ikibazo. Imana nyabaki? Ati Imana ishobora byose. Ati ntago mbarekura. Umva icyo umufasha amara. Mose araza yegera aho naramubwira ati urabona umugabo yumva? Arona ati ntwambwiye ko ufite akantu kamukome ndebe. Wewe genda ukamukome, wewe wambwiye ko ari akantu. Ariko umufasha ni mwiza. Umufasha ni mwiza mu butayu. Ahubwo ati wewe wambwiye ko ufite akantu, hari rwazani ibyo kudusuzugura, genda ukamukome nkwereke. Mose ngo araza, ahubwo ati muze urabarekura, ntubarekura. Farawo ati ntabwo ndekura. Mose afata ya nkono arayinaga. Ayinaze, yegura umutwe. Arona ati garafure, ndakwemeye. Yibwira imurye, agira ngo ntago twasenze mbega. Ibwira imwerekesha inzoka ngo yegura umutwe igira itya. Farawo ngo arayireba araseka aravuga ati umuginga ibi fite yambure fite abapfumu yambure n'ayandi isukoze wahamagara yambure n'ayandi ngo nabo bazane izabo nkoni bakubite ziba inzoka. Arona abwira Mose ati baratwisha baratumara we wambeshye urya inkoni zose zima inzoka baratwicira ahangaha wazanye untekinika inzoka zose zirivanga zikubita imitwe. Arona abwira Imana ati Imana ni uku nguku umeze wambwiye ko ushobora byose none byose ubigize inzoka nyine urabyemeye mfe. Imana ibwira Mose ati none se ubaye iki? Ati zose zabaye inzoka. Baroko ni mudasenga hano hanze dufite abantu bafite izijya gusa nayo yemwe. Hano hanze dufite abantu bayivuga ukagira ngo niyo bari kuvuga. Niyo mpamvu murinda impanga zanyu amavuta babasiga. Murinda impanga zanyu ibiganza byose bibakoraho. Barokore mu ntega amatwi mu nyumve. Hano hanze dufite bayani na bayambure. Naba profete bateye ubwoba baruzuye. Nimutagira imbaraga z'Imana muzashiduka mwararangiye. Maze ngo zose zikubita imitwe. Mose abwira Imana ati Horebu wavuganye nanjye wanyigaragarije atubaye icyo ati zose zabaye inzoka ati hindukira urebe inzoka yawe ngo arayireba ahuje n'aya maso yeguka mu zindi anezerewe izari ziri aho zose. Bibiliya ambwira ngo irazimira iramira ubupfumu iramira ubukonikoni iramira uburwayi igira ibintu imira uyu mwaka utari warangira igira ibintu imira irazimira. Imaze kuzimira Imana ibwira Mose ati fata inzoka yawe arayifata iramubwira ngo kuyifashe ufasha abapfumu bose bo muri Egiputa ukuyifashe ufasha abakonikoni bose bo muri Egiputa ukuyifashe ufasha indwara zose zo muri Egiputa nta na kimwe kizongera guhangara mwebwe. Farawo ngo arabireba aravuga ati kuva mbayeho tora umupfumu uyajate ahita ategeka ingabo z'ikirenga gufata Mose. Mose abwira Imana ati ko bagiye kumfata urabivuga iki? Atufite iki? Atifite inkoni. Ati genda urambika ku ruzi nkwereke. Akubise gutya. Amazi yose ahinduka amaraso muri Egiputa. Farawo abyutse agiye gukaraba. Asanga amazi yabaye amaraso. Baravuga ngo nta kindi kiduteje aya maraso. Ni wa mugabo witwa Mose umuhamagare aduha amazi. Bahamagara Mose baranegosi. Abaha amazi. Farawo amaze gukaraba agaruye ubuzima. Aravuga ati mushaka operasiyo imufata bidasanzwe bagiye gufata Mose. Mose abwira Imana ati ko bagiye kumfata urabivuga hiki? Atufite iki? Atifite inkoni. Atusubira ku ruzi na Aroni mbereke ngo basubirayo. Arambuye gutya ibikeri ibikecuru by'ibikeri ibikiri ibijene byose ibikeri byose bijya ku nkombe arambura inkoni hejuru y'ibikeri aravuga ati mwumvire itegeko ry'umwami mujye kwa Farawo igihugu cyose mukigemo muvuge ko Uwiteka ashaka abantu b'Imana amaboko yabafashe abarekura ibikeri ngo byose bijya mu gihugu bipfiramo igihugu kiranuka. Bahamagara Mose ati wadukijije umunuko ati muni murunde mutwike bararunda baratwika umunuko ushize. Farawo aravuga ati ni buryo kimwafatamo Mose ko uyu mugabo aturembeje. Mose arabimenya abwira Imana ati ko bagiye kumfata atufite iki? Atifite inkoni. Ati jya muri rompu izuba rimaze iminsi rirashe ukubite umukungu nkwereke ngo aragenda kubitamo akubisemo inda imbaraga sa arazibwira ngo mujye mu ipataro ya Farawo mu murya abanyegiputa mubarye baturekura amaboko adufasha turekura inda zara bariye
kamitaruke hazi cyakane hazi cyagatanu hazi cyagatandatu hazi cyakarindwi hazi cyamunane hazi cyakenda. Mose yaramaze kunenerwa no gusaza, Imana ibwira Mose mu bice 12 mu kuva irambwira ngo Mose ihangane hasigaye kimwe, amaboko abafashe akabarekura, imubwira amagambo ya Pasika irambwira ngo ugende ubwira Abisirayeli bafata umwana w'ihene cyangwa umwana w'intama bamubage basiga amaraso ku nkomanizo z'inzu z'imiryango yabo, nijoro ndaza kunyuraho, icyo ndakora ni njye ukize, ariko iyo ntama cyangwa iyo hene inyama zayo muzirye muke. Yari imibabaro ya Pasika yashushanyaga Kristo. Irambwira ngo ubwira Abisirayeli barye umutwe w'iyo ntama, barye igihimba cy'iyo ntama, barye ibinono by'iyo ntama, barye ibyo mu nda by'iyo ntama, ntibagire icyo bajugunya. Yaravuze Pasika, yaravuze kurya Kristo ukamurya wese. Iyo bavuze kurya umutwe, hari hamatwi, hari hamaso, hari hamazuru, hari humunwa. Umuntu wavuye muri Egiputa atari amatwi y'intama ntajya yumva. Batanga amatangazo n'akavuga ati ibyo bintu ntabwo nigeze numva. Ntumurenganye, yavuye muri Egiputa atari amatwi y'intama. Uwavuye muri Egiputa atari amaso y'intama ntiyerekwa, ibyo abandi babona ntabibona. Uwavuye muri Egiputa atari amazuru y'intama amenya abahutu n'abatutsi. Turi umuntu ari mwiza kafite amazuru ameza atya, ameza atya se yawavamo ji buriya hari ibintu mugomba, hari ibintu mugomba kumenya. Umuntu wavuye muri Egiputa atari umunwa w'intama mushu yabavuga hano. Umuntu utari umunwa w'intama aravuga ukagira ngo aracometse, ariko umuntu wavuye muri Egiputa ari umunwa w'intama amagambo yari ku murongo avuga ibintu wamubaza neje akabisubiramo. Umuntu wavuye muri Egiputa atari iminono y'intama amaguru y'intama aratarasa amatoro yari yamaze, none muri Zayone ejo muri Restoration mugaturika muba ayo maguru yawe atagira file utagira ahantu turiza warimo akajagari. Abo ni abavuye muri Egiputa batari umwana w'intama. Ubwa mbere mbwirije umwanya munini ngatinda karondogora. Amaboko afashe ibyacu agira ate abirekure. Tujye gusengana n'umuntu uri mu iteraniro uri kumva hari ibintu byo byafashwe kandi ushobora kubuza naho byafatiwe. Ni ukuri pe, amaboko afashe ibyawe abifatiye urahazi. Uzi ko hari igihe na karande, karande amaboko ya karande afata ibyawe. Nakabwiye abantu ejo twari kumwe muri Assemble de Dieu maze iminsi ndi kwigisha, hari igihe karande igufata ikakubuza gusa neza waba usa neza. 2004 umuntu yampaye amafaranga aramwe kugenda kuri patalo y'ibihumbi bitanu, ndebye nibuka ko iwacu nta muntu ugeze kugura ipatalo y'ibihumbi bitanu, ndagenda ngura icyatanu y'abakobwa. Karande si ikintu y'umutuku, patalo y'umutuku y'abakobwa bampaye bitanu nguza icyatanu musagure bitatu na tanu. Ubu dufite abantu hano, umuntu akureba yareba taye yawe ukomeza akaguha ibihumbi 60 ngo ugure ikanzu y'ibihumbi 60 ukagura amaburuza 7. Ibi bintu mwihaye karande, nguri pataro y'icyatanu bampaye bitanu ku cyumweru nza nayambaye ngo nemeje iteraniro y'umutuku itagira umufuka itagira aho bambarira umukandara. Turahimbaje dusohotse umusore umwanjyana ku ruhande arambwira ati se ko wambaye ipataro y'inkobwa. Oya, ati niyo abakobwa, ati nubona ko itagira umufuka, ati nubona ko nta pekezo ry'umukandara ifite. Ndavuga ntabwo igitangaza kiraguye, 3-5 nayariye, icyatanu ndagihombye. Karande yuko iwacu nta wambara neza irankurikirana, yarandetse. Reka ngere i Kigali maze gukora ubukwe 2013 umuntu amperereza 2025 arambwira ngo ugenda ushake inkweto nziza kuko yarabongiye inkweto nambara, genda ushake inkweto nziza uzajye wambara 2025. Arambwira ngo ziba kumuteremuko aho bita kwanda amagi, ndagenda njyayo. Ngezeyo ifoto yari yayimpaye ndayireba nshyira nyiriduka n'inkweto iri arayinyereka, ntigura ngahe? Ati niziya zigaba ngo biciro ni 2025. Ntiwasenga ngo 2023 ngo nsagura ngahe? Karande. Arambwira ngo ntago bikunda, ndasoka amaduka yose ndayazenguruka ngabanyisha muraho bankuriraho n'igihumbi. Ku mugoroba ndamanuka ntashye, ngeze hafi ya Ragarete manuka nkubita n'umusoro utwaye ibikweto ku giti. Ari mureke mbabwire karande siki, ndeba muri bya bikweto mbonamo inkweto ijya kuforuma nka yayindi, mpita mbaza umusoro yo kuzicuruzane iyi nkweto nangahe. Ati izi nkweto ni caguwa zirahenda. Ati ni 30,000 ntiwahetse ngo 2023. Ati amake ni 28 ntiwoya, ni 2023 rwose. Ati niko kundi kundi ikomeye ntiwaretse ngo 2023. Ati basezana na 4 muha 2024 ngo nsagura ngahe? Igiho mu rugo mu gitondo ngezeho nagiye kuziranga sanga ntizisa.
sagura igihumbi mpomba 24 uwo muco kugura imyenda nijoro mwawukuye he kajya kugura ibintu utabiteguye ngo nuko ngo bibonye ngo ari ibyamake karande kajya kugura inyanya bakanga kukongeza rumwe ukagura ibimene ngo isosi ngo ikimene niryoha urarwaye kimene nicyo kiryoha karande amaboko afashe ibyawe agira ate warya neza wakambara neza waryama heza bwira amaboko afashe ibyawe abirekure nimuvuge ngo amen amen nzagaruka gutanga ubuhamya nzagaruka oya ndavugana n'umushumba nzagaruka gutanga ubuhamya nzaza kubabwira uburyo namenyanye na Jane nzaza kubabwira uburyo namenyanye na Jane twahuye afite visa yarasabwe yarako wagiye kujya iburayi ubuhamya bukomeye nzaza mbaho ubuhamya muzumva ko nta kintu na kimwe Imana idashobora turahura turarambazizanya ubukwe bugiye kuba inama z'ubukwe zigiye gutangira barambwira mu mugabo ugiye kubana nayo mwaraganiriye ati twaraganiriye yakubwiye ko agira iki ati sinamubajije ati ariko ejo tuzahura ati ejo uzamubaze twicaye muri restaurant mucyo nyabugogo amaze kurya agafiriti arambwira ati ariko sheri mu buzima busanzwe ugira iki kombi ba muntu myaho sinabimenya ndebye nsanga ntacyo ngira nta diplome nta perimi nta gare nta data sinzi ijwi ryavuye ndamubwira nti mu buzima busanzwe ngira bibiliya ni bibiliya niyo nagiraga bona buziya reba mbona buziyo yerekera bagiye mu nama nabwira ngo yakubwiye ko agira iki ati yambwiye ko agira bibiliya yambwije ukuri umwe aramubwira ati Jean uragowe umugabo wa bibiliya muzajya murya ibyakozwe n'intumwa ariko Imana nokura mu bakafasha abagore banyu mwabasore mwe abarekure uko uzakomeza urye chapati n'amandazi uzaturika inda oya hari ibintu bigomba guhinduka hari ibintu Imana igomba gukora nimuvuge ngo amen mushu waje ugasenga nashoje kadukomere Imana amashyi twakira umushumba washu azadufashe gusenga Imana izanshira inzira ngaruke mbaho ubuhamya naheze ko uyu munsi ndaza gutanga ubuhamya ariko nahawe message ngo nze mbabwire ngo amaboko afashe ibyanya agira ate nabyumvise numvise iri jambo ryo ngomba kubabwira hege satana kwiziringaho neza ibyawe akabifata pe bikajyamo mapingu kabura kubigenza ariko umugabo twizeye ajya ategeka amaboko afashe ibyacu akagira ate akabirekora mosho aho dufashe senge urumva nasetse nahwereye ariko ntacyo tugiye gusenga amaboko afashe ibyacu abirekure ese narakana numvise kabasore ngo bamaze iminsi barya chapati bagiye kuza kandi barya ibiryo bitetse mu nkono amaboko afashe inkono zanya zirekure mujye ibiryo bimeze neza ariko mwumvise mureke dukomere Imana yacu amashyi Imana ibahereze umugisha